Nje mbahaye ikaze mu kiganiro Good Morning Rwanda none tugeze muri cyagice cyitwa Did You Know hano niho tugenda twungurana ubumenyi tukareba ase ibyo twari dusanzwe tubana nabyo yaba mu kurya yaba mu nyamaswa yaba mu bintu bitandukanye ariko tutazi byinshi kuri byo uyu munsi rero turaganira ku rubuto rw'inanasi cyangwa abenshi barayizi inanasi rero no rubuto ngo rwamamaye cyane kubera uburyohe n'uburyohere bwarwo ngo zihingwa ahantu zihingwa cyane ahantu ahubukonje cyane cyane hagati y'ukwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa gatandatu ariko ibi ngibi ntibizibuza kwera igihe cyose ngira ngo rero ngo zikungahe ku ntungamubiri nyinshi zigirira akamaro ubuzima harimo gutuma urwungano rw'ubuhumekero rukora neza gukiza inkorora n'ibicurane igogorwa ritunganye gukomeza amagufa kurinda za kanseri n'indwara z'umutima gukomeza ubwirinzi bw'umubiri kugabanya ibiro ndetse no gutuma amaraso atembera neza rero sho hano ushobora kwita wibaza uti uru rubuto ubundi rugizwe n'iki muri make rero inanasi zikungahaye ku ntungamubiri imyunyungugu na vitamine nyinshi zitandukanye harimo vitamine C igera ku 130% y'umubiri ukenera ku munsi manganese ikomeza amagufa ku rugero rwa 70% y'umubiri ukenera ku munsi umuringa ungana na 20% y'umubiri ukenera harimo potassium magnesium vitamine B1 69 fibres zitandukanye yaba izivanga n'amazi nizitivanga n'amazi na n'iyindi yitwa bromelain rero akamaro k'inanasi ku buzima bwacu buriya ngo karinda indwara zibasira ingingo ubushobozi ubukomeye inanasi zifite ni ugukiza no kugabanya ububyimbirwe mu ngingo n'imikaya cyane cyane ku barwaye indwara yibasira ingingo igatera kugiramo amazi no kubabaramo cyane izwi nk'inanasi ikize kuri enzyme yitwa bromelain nk'uko twabigarutseho hejuru iyi kaba ari ingenzi cyane mu gushwanyaguza proteine ziba zisobetse cyane uyu musemburo bromelain kandi ufasha umubiri mu kurwanya ububyimbirwe no kugabanya ibimenyetso by'indwara ya arthritis rero hari n'ubudahangarwa bw'umubiri aho rero inanasi ikungahaye kuri vitamine C nyinshi cyane ahangaha rero twari twababwiye ko vitamine C harimo zingana n'130% rero ngo biyiha ubushobozi bwo guhangana n'indwara no kongerera umubiri ubushobozi bwo guhangana nazo yongera ikorwa ry'uturemangingo tw'amaraso tw'umweru no gusohora uburozi mu mubiri vitamine inanasi rero inarwanya no kurinda kanseri inafasha no mu igogorwa kimwe n'izindi mbuto zose rero zikize kuri fibre inanasi zo zihariye ko zikize kuri fibre zivanga n'izitivanga n'amazi ubu bushobozi butuma inanasi zirinda ubwo constipation n'impatwe gucibwamo n'indwara zindi zitandukanye zibasira igogorwa indwara rero zishobora kwibasira imijyana kuvura kw'amaraso kimwe n'umuvuduko ukabije w'amaraso fibre rero zifasha imitsi y'amaraso mu gusukura cholesterol terore no gusohora idakenewe mu mubiri bityo ugatuma umubiri ukora neza rero ahangaha inanasi inakiza ibicurane rero inanasi ngo ikungahaye cyane ku musemburo wa bromelain uko twagiye tubigarukaho hejuru uyu musemburo rero ufasha mu kugabanya igikororwa kimwe n'ururinda rwikora mu myanya y'ubuhumekero kimwe na sinus ibi rero bituma ngo ibicurane kimwe n'inkorora izana igikororwa kuko ifasha umubiri kugisohora mu gihe uba warwaye buriya hari buriya blonze ujye wumva iyo warwaye inkorora ukorora ugakorora ukumva nta gikororwa uri nibwo ubabara cyane ariko iyo ukorora ukazana igikororwa ukayitucira nibwo haba hari ibintu byinshi biri gusohoka urumva rero ko inanasi ibigufashamo cyane kandi inanasi inakomeza amagufa nubwo inanasi idafite calcium nyinshi ngo kenshi izwiho gukomeza amagufa yo ikize ku myunyungugu wa magnesium nawo w'ingenzi mu gukomeza mu mikurire no gusana amagufa mu gihe yangiritse rero ngo inabungabunga ubuzima bwo mu kanwa buriya cyane bifasha mu gukomeza ishinya y'amenyo inanasi ni umuti mwiza ujya unatangwa n'abaganga ku bantu bafite amenyo adakomeye cyangwa ishinya yamanutse bifasha rero kuyikomeza dusoreze ku muvuduko w'amaraso ni isoko nziza ya potassium uyu mwunyungugu ngufasha mu kongera udutsi tw'amaraso iyo twiyongereye bigabanya umuvuduko w'amaraso bityo amaraso agatembera neza
rero nitwareka kuvuga ko buriya inanasi nabashaka kugira ngo banwe akaji cyangwa mwagiye mubona ifoto iriho akarahuri harimo ji y'inanasi nashobora kuyifata abantu bafite babafite mixe cyabya bikoresho blender yes ukabasha kuyisya ukaza gukamura umutobe cyane niba ushaka indi ji ushobora kuyifata ukayivanga na beterave byonyine biriye by'imbere wabikuyemo ukabyirira gusa ugafata bya bishishwa buriya nabyo ningira kamaro ukabasha kubiteka ugashyiramo beterave warangiza ukaza gushyiramo na gasukari ugacanira bikabira havamo no iki ngiki ni ikintu cyiza dosi usanga haba abantu bahinga inanasi batari basobanukiwe ubwiza bw'inanasi ugasanga urayihinze uyijyanye ku isoko ubona yiriye ikindi ahantu usanga ingo zihaha z'inanasi nizinga ni haki cyane kandi usanga ni mu mahoteli umwihariko zifite umwihariko buriya ko ushobora zishobora kwera igihe cyose nubwo akenshi zera hagati yo mu kwa gatatu no mu kwa gatandatu ariko akenshi ni gacya cyane uzabona inanasi zavuye ku isoko yego zirakomeza zikahanya n'abazishoramo amafaranga mu buhinzi nibakeya gusa tumaze kumva ko inanasi ari urubuto rwiza ku buzima bwacu burya ikintu kivura indwara ABCD kibaringira kamaro urumva kivura uburwayi kigira inyungu nziza ku buzima bwacu ikomeza amenyo amwigogorwa naho urumva ko bishobora kugufasha ngira ngo tumaze si cyo gihe cyo kubwira abari ku meza ahubwo nyaboneka uru rubuto gerageza wihuta na sasita niba babyibagiwe na sasita buri ubu ngubu hari uri kwirundamo imigati bigi byose yibagiwe inanasi icapati imigati inanasi aho ngaho ngo reka ngo inanasi sinayirye inanasi nayo irye iragufasha kuko ayo mafarini aragenda akubyimbire mu nda nyamara inanasi irimuze ikabasha kubigufasha n'urwari na constipation tuzi ko ibintu by'amafarini menshi cyane bitera constipation rero niba inanasi uyifite nyaboneka koresha ibishoboka byose urye agasate kamwe urebe ibiribuze kuba uraburuhuye no mu nda utagenda ubyimbirwa indigana hariya hanyuma Jiva abaye uwa mbere mu bakurikiranye ubwiza bw'inanasi agize ati bonjour turi kumwe cyane Gisenyi ni Jiva ndi kumva inanasi ari nziza cyane pe Jiva uze kuyigura cyane ko nabonye Gisenyi narabonye zikunze kuhaba uyu nagize ati mwaramutse ni Mr. JP ibatsinda turi kumwe Panama nziza mutugira ku nama nziza yanditse ngo Panama kuna maziza mutugire yego ahise nyine yumva nawe umumaro w'inanasi umumaro w'inanasi uyu nayo ati mwaramutse neza mudusabire ubuyobozi bwa Flash TV izajya itambutsaho iyo filime igaragara muri ya mukino w'icyamamare turaza kubibasaba cyane nicyo tubereyeho ariko ibindi bitekerezo bikugenda biza cyane urakoze cyane kumbwira umumaro w'inanasi yese umumaro w'inanasi ni sasita turayigura hariya hirya turayirya bakica mu murima none iba ari fresh cyane imeze neza reka twambuke tugiye mu bindi bice by'ikiganiro murabizi Good Morning Rwanda ibirimo ibice byinshi bitandukanye noneho ntimujye kure tugiye kuza none tujye mu nsanganyamatsiko y'umunsi niba nta mayini turagura nyaboneka nyarukira ku mutaka ugure ugaruke uze uduhereze ibitekerezo bitandukanye tubibutsa ko guhamagara bigusaba ko uba ufite amayinite ahagije kandi nanone nta guhamagara uri hafi ya televiziyo yawe kuko niba ushaka kwiyumva nyaboneka twagutekereje ku isaha y'isaa saba urabasha kudukurikirana neza bashe no kumva igitekerezo tutarihuta tutarajya mu kindi gice ntabwo iyi mesaje nabura kuyikugezaho uyagize ati hero dosi ni Patrick Gikondo mwambaye neza yanadufotoye yohereza videwo buryo umuntu aba asa neza ati dosi wafunze neza umusatsi byiza nabikunze igitondo cyiza ku babyeyi banjye no ku bavandimwe banjye nota ben no kuri wowe dosi by'umwihariko Patrick urakoze cyane atagira umuntu uri hano mu gikari ariko waza kukuraka indeze reka dukomeze tujye mu kindi gice cy'ikiganiro